Ubwishekeke bwa Kazanenda kuri Rwabugiri. Kazanenda ka Mushoza yari umuntu w'umukene cyane, akaba umukannyi w'impu zambarwa. Yari atuye ku Mwari mu nkingo za Kamonyi, akagirana isano na Seruteganya rwa Kivura, uru bavuga ngo rwatanyije inyana na nyina, ni ukuvuga Rwabugiri na Murorunkwere. Kubera ko yari umukene nyine, yakaniraga umuntu wese uje amugana. Bibaho, bukeye yigira inama yo guhakishwa umwuga we kuri Rwabugiri. Atoranya uruhu rwiza, ararukana, ararumonga neza, ararupfunyika, arushyira Rwabugiri i Kageyo ho mu Kingogo ku Gisenyi. Agezeyo amusanga ku karubanda, akoma yombi, ahambura rwa ruhu, ararumutura. Rwabugiri ararureba, ararwitegereza, ararushima. Kazanenda uwo yari umuntu w'uruti rukomeye mu magufa, bituma Rwabugiri amubaza ati: mbe wa mugabo we, biti biturika uruwahe? Kazanenda ati: iwacu ni ku Kamonyi. Rwabugiri ahamagaza abakannyi be ati: uyu mugabo ajya abigisha gukana impu nkuru antuye. Kazanenda abigisha iminsi mike, baba bamenye gukana neza. Impu bakannye bazimurikira Rwabugiri arazishima. Abwira Kazanenda ati: nkugabiye abanyukanyutsi, ni ukuvuga abakannyi b'impu bose bo mu Rwanda ubatware. Kazanenda akura ubwatsi asubira ku Kamonyi. Haciyeho iminsi Rwabugiri ajya mu rugo rwe rw'i Rwamaraba mu Marangara. Kazanenda amusangayo, akoma yombi, aramubaza ati: nyagasani, ko wangabiye abakannyi bawe, none impu zo gukana tuzajya tuzikura he? Rwabugiri ati: ujye uzaka abatware, uzarukwima ujye umumbwira. Ubwo ubukire buba buramwabiriye. Icyakora abanza gutinya gushoka yaka abatware impu uko yabwiwe. Bigeze aha ariko arabitinyuka. Uwo yatse uruhu akarumuha, urubuze akamuha inka kugira ngo atamurega bikamukorera ishyano. Inka amaze kuzigwiza yizihiwe, noneho atinyuka abatware abatinyutse. Umwimye uruhu ntamuhe inka, agahuta amurega bikamusiga agatsiro. N'urumuzaniye akarwanga ngo ni rubi ntirukwiye umwami, ati: ndashaka umuvuko. Umutware akagira ubwoba, akarugerekaho inka y'impongano ngo ryaba ryarenga. Nuko Kazanenda aravugwa mu batware bandi, ariko babanza kumunena nubwo yari umutware nkabo bwose. Ugize ngo atinyutse guterana nawe bikaba ibisetso mu bandi. Bukeye umututsi w'umwega w'umukongori witwaga Runiga rwa Sagahutu arigenzagenza, aramugenderera, ajya kumusaba inka. Bari baturanye bya hafi. Runiga yari atuye i Rubona rwa Kamonyi, hafi yo ku Mwari kwa Kazanenda. Aragenda nayo aravunyisha, bamuha icyakiro. Bazana amayoga baranywa, birarambanya, burira bigeza mu matarama. Abanyagikari baza guhereza. Runiga abibonye arahaguruka kugira ngo adasangira na Kazanenda. Aramunena nubwo yari yazinduwe no kumusaba inka. Amaze gusezera Kazanenda ati: genda ejo uzagaruke nguhe inka wansabye. Runiga arataha, bukeye arakimirana aragaruka. Ahagarara ku muharuro aravunyisha. Kazanenda amwima icyakiro aramwihorera. Runiga aguma ku irembo yicara ku icokiro. Kazanenda n'abagaragu be binywera inzoga, barahimbarwa bararirimba. Bigeze ku manywa ya nimunsi, Runiga ararambirwa arataha. Ataha ababaye kuko Kazanenda yamusuzuguye. Bukeye Kazanenda abwira abashumba be guturukiriza inka ku murenge wa Bugaba. Inzira izahura igaca ku irembo kwa Runiga. Bigeze nimugoroba, Kazanenda ajya kuzisanganira, azitegera mu gacyamo ko kwa Runiga, zirahamusanga. Abwira umushumba ati: "Mvaniramo inyana y'ishashi nikize Runiga." Amutumaho araza. Ageze aho, Kazanenda ati: "Dore inka nguhaye itaziturwa ntihabwe n'umugeni." Ubwo yabimubwiranaga agasuzuguro kuko nawe yamunennye. Arikubura arataha. Nuko Runiga ajyana iyo nyana. Haciyeho iminsi, Kazanenda anyaga inka ze ku rwenzo rw'imigoma, azinyagamo na ya nyana yari yaramuhaye. Runiga ashaka inyana y'ishashi, ajya guhongera Kazanenda ngo amukomorere kandi yoye kuzamurega. Kazanenda arayanga. Runiga ayigerekaho inka y'imbyeyi, abona gukomorerwa. Kazanenda akomeza kugwiza inka atyo. Rwabugiri nawe agumya kumutonesha bitavugwa, ndetse arinda no kumwita muziranenge. Umukiro umaze kumusabagira, ubwishekeke bwe kuri Rwabugiri bumutoza kwiyenza ku baturanyi n'abatware, yitwaza ko babuze imigoma. Bukeye anyaga inka za Rutabagisha igihinga zitwaga abana b'ingoma. Rutabagisha yohereza abahungu be babiri, ari bo Rwagitare na Rwunyura, ngo bajye kuzikomoza. Bageze kwa Kazanenda, bahagarara ku irembo, batuma umugabo Sebunyugunyugu bahasanze ngo ajye kubavunyishiriza. Aragenda avuga uko bamutumye. Kazanenda aho kubakira ararakara, abwira Sebunyugunyugu ngo: "Genda ubwire izo nyana z'imbwa uti nimukurire iryo nyiginya ry'igihinga ku irembo." Bene Rutabagisha babyumvise nabo bararakara, barikubita barataha. Bageze muri Nyamugari mu gitwa cya Kamonyi, bahasanga inka za Kazanenda barazinyaga. Bene Kazanenda barahurura kurwana, uri Kagegera Mwimbanzu Mapyisi Serudibura na Munyarukumbuzi. Ariko Kazanenda arababuza ati: "Nimusigeho, ahubwo nimubashyire izo nkoba zabo, naho murwanye mwabicamo ntidukire inzigo y'abanyiginya." Nuko inka za Rutabagisha zirakomorwa, iza Kazanenda nazo ziragarurwa. Ariko aka Kazanenda ntikaherera aho, ajya kubarega ibwami ngo bimanye imigoma. Babimenye baratanguranwa bajya kumuhongera ngo bitabagwa nabi. Kuva ubwo Kazanenda igihugu cyose kiramuyoboka, kimuhakwaho. Abatutsi b'imfura bamunenaga baramunenuka, baraterana barasangira, ndetse bamwe barerura baramukeza arabahaka. Bukeye agashyekero k'ubwishekeke bwe kamwoshya kujya kunyaga inka z'umugabo Ndirima wari utuye ku Gacumu na Kamonyi, yitwaje ngo yimanye imigoma, amunyaga inka z'ubushyo araziherana. Baratangira bangana urunuka. Urwango rumaze gusayisha, Ndirima ajya kumurega ibinyoma bita amahimbano kuri Rwabugiri. Agezeyo akoma yombi ati: "Nyagasani, nzanwe no kukuregera umugome w'umurozi ukwanga agahora kuroga." Yungamo ati: "Ahubwo nuko mugira imitsindo aba yarakwishe." Rwabugiri ati: "Uwo murozi ninde sha?" Undi ati: "Ni Kazanenda ka Mushoza wakijije ubutindi, none inyiturano ikaba kukuroga yo kabura Imana." Rwabugiri arabisha, atumiza Kazanenda ihutihuti. Kazanenda aritaba, ariko yabimenye ndetse yanabyiteguye. Asanga Rwabugiri ku karubanda ati: "Nyagasani, ndakwitabye." Rwabugiri ajya mu rugo. Hashize akanya indamutsa iraramutsa. dore ko ariyo yari ikimenyetso cy'urukiko rw'ibwami. Iyo yaramutsaga, umwami yajyaga mu twicarabami hamwe n'abatware bagatangira kuburanisha. Ubwo rero Rwabugiri ahamagaza Ndirima na Kazanenda ngo bahare amavi. Bombi bamaze kuhagera barapfukama, bazana intorezo bayishyira hagati yabo. Niko byagendaga ku wareze undi ubugome. Bayibashyiraga hagati bakaburana, utsinzwe agatangwa agapfa. Nuko babwira Ndirima ati ngaho shinja Kazanenda icyo umurega. Araterura ati ndarega Kazanenda ko ari umurozi ushishwa nabi watinyutse kurogana Rwabugiri. Batamuroga ate? Ati icya mbere ni uko aterekera Seruteganya kandi muzi ko ari umugome. Babaza Kazanenda bati ese koko uterekera Seruteganya? Ati ntambeshyera koko ndamuterekera. Ati ese nindaterekera uwo dufitanye isano, nzajya nterekera ab'ubwoko bwiza tutagira icyo dupfana? Ati naterekera nte Rwogera cyangwa Gahindiro tutagira n'isano? Abatware bari aho bati Ndirima rero guterekera uwo mugira icyo mupfana si icyaha. Bati nta burozi burimo, shaka ikindi umurega. Ndirima arongera ati Kazanenda ndacyamuhamya ko ari umurozi. Ati afite umuntu umuvugiriza urunyege, ni ukuvuga ikinyuguri, iyo Rwabugiri araye iwe ku mwari, maze rugatuma abararirizi basinzira, Kazanenda akabona umwanya wo kuroga. Kazanenda abaza Ndirima ati ese iyo Rwabugiri yibikiriye ntiyibambura? Undi ati kwibambura ko aribambura, ni ukuvuga arakanguka. Kazanenda ati uwundega nzamushyira mu bakaraza n'abasengo ajya abikira. Baraseka bati icyo nacyo si icyaha, shaka ikindi. Ndirima ati ndacyamurega ko Rwabugiri yamukuburiye uruhu, aho kurwambara akarenga akaruha umunyoro. Nanone Kazanenda aramubaza ati nyuma yararunshubije maze ndarenga ndugarurira Rwabugiri ararwambara. Undi atoya. Kazanenda ati ese ubwo namwanduje nte? Babigira ibitwenge bati Ndirima n'icyo si icyaha, shaka ikindi umurega. Ndirima ati Kazanenda yafashe ubukanda bwa Rwabugiri ajyana itaka ryo kumuroga. Kazanenda abwira abatware ati iyo Rwabugiri agenda abashagawe n'abatware n'imitwe myinshi. Ati nimubwire imitwe yose imukurikire, maze Ndirima atwereke aho Rwabugiri yakandagiye, nahatwereka ndaba nsinzwe. Ndirima ati ubukanda ubufata bamuhetse. Kazanenda ati noneho uzandege kubatwa kuko ubwo ari bo nafashe ubukanda. Baseka Ndirima abira ibyuya bati n'icyo nacyo si icyaha, shaka ikindi. Ndirima ati Kazanenda yibye igishwemo cya Rusanga ajya kuyiroga. Kazanenda bicamo ati Rusanga ko ifite amasumba zirarana, nabwiwe n'iki igishwemo cyayo? Inkwekwe bayivaho, imbavu zirashya. Babwira Ndirima bati shaka ikindi, ibyo wavuze byose ni amahomvu. Ndirima aracemerwa araceceka. Baca urubanza baturatsinzwe, bataho washakaga gushyira Kazanenda nahagushyire. Ubwo Ndirima aratangwa arapfa kuko yashakaga kwicisha umuntu ku busa. Nuko Kazanenda agabana ibye.